Turabasuhuje. Turakomeza dusoma igitabo cyo Gutegeka kwa kabiri, tugeze ku bice 32. Ku murongo wa mbere hari umutwe w'amagambo uvuga ngo indirimbo ya Mose. Tega ugutwi wajuruwe, nawe ndavuga isi nayo yumve amagambo ava mu kanwa. Kwigisha kwanjye kuragwa nk'imvura, amagambo yanjye aratonda nk'ikime, kuko imvura y'urujojo rugwa ku byatsi bitoto, kuko ibitonyanga bigwa ku byatsi. Kuko ngiye kogeza zina ry'Uwiteka, mwaturire Imana yacu ko ifite icyubahiro gikomeye. Icyo gitare umurimo wacyo uratunganye rwose, ingeso zacyo zose nizo gukiranuka. Ni Imana y'inyamurava itarimo gukiranirwa, ica imanza zitabera, iratunganye. Bariyononnye ntibakiri abana bayo, ahubwo ni ikizinga kuri bo, n'ab'igihe kinaniranye kigoramye. Mwa bwoko bw'abapfapfa mwe, mwa bwoko bw'abanyabwenge buke mwe, uko niko mwitura Uwiteka? Si we se wagucunguye, yakuremye. Ibuka ibihe bya kera, tekereza imyaka y'ibihe byinshi bya ba sekuruza banyu. Baza ba so arabikumenyesha, baza abakuru bo muri mwe barabikubwira. Ubwo isumba byose yahaga amahanga gakondo zayo, igatandukanya amoko y'abantu, yashyizeho ingabano z'amahanga nk'uko umubare w'Abisirayeli uri. Kuko ubwoko bw'Uwiteka ari bwo gakondo ye, aba Yakobo ari umugabane w'umwandu we. Ubwo bwoko yabubonye mu gihugu kidaturwamo, mu butayu butarimo abantu, iwabo w'inyamaswa zihuma. Arabugota, arabukuyakuya, aburinda nk'imboni y'ijisho rye. Kuko ikizu kikangura ibyana byacyo, kigahunguriza amababa hejuru yabyo, kigatanda amababa kikabijyana, kikabiheka ku mababa yacyo. Niko Uwiteka yari umuyoboro wabwo wenyine, nta mana y'inyamahanga yari kuri mwe nabwo. Yarabuzamuye butumbagiza mu mpinga z'imisozi yo mu isi. Burya umwero wo mu mirima abuha kunyunyuza ubuki bwo mu rutare, n'amavuta ya elayo mu gitare kirushaho gukomera, n'amata y'inka n'amatamatama. Abuha ibinure by'abana b'intama, n'amapfizi y'intama y'Ibashani n'ihene, n'ingano zihunze zirushaho kuba nziza, kuko urugimbu rwo ku mpyiko rumeze. Wanyoye vino yenzwe mu maraso y'inzabibu. Maze Yeshuruni arabyibuha, atera umugeri, urabyibushye, urahonjotse, urarembekereje. Maze areka Imana yamuremye, asuzugura igitare cy'agakiza cye. Bamuteye gufuhira imana z'inyamahanga, bamurakarishije ibiza. Batambiye abadayimoni batari Imana nyakuri, batambiye imana batigeze kumenya, imana nshya z'inzaduka, izo ba sekuruza banyu batatinyaga. Igitare wavutseho ntukikibuka, wibagiwe Imana yakubyaye. Uwiteka yarabibonye bimwangisha urunuka, abahungu be n'abakobwa be bamurakaje. Aravuga ati, nzabima amaso, nzareba iherezo ryabo uko rizamera, kuko ari ab'igihe kigoramye cyane, ari abana batarimo umurava. Banteje gufuhira ikitari Imana nyakuri, bandakarishije ibigirwamana byabo by'ubusa. Nanjye nzabateza ishyari ko batari ishyanga ry'ukuri, nzabarakarisha gukunda ishyanga ritari ubwenge. Kuko uburakari bwanjye bucanye umuriro, ukaka ukageza ikuzimu ho hasi, ugakongora isi n'umwero wayo, ugakongora imerero ry'imisozi. Nzabarundaho ibyago, nzabamariraho imyambi yanjye. Bazananurwa n'inzara, bazamarwa no kugurumana umuriro wa mugiga ikaze. Nzabagabiza amenyo y'inyamaswa n'ubusabwe bw'ibikururuka mu mukungugu. Hanze bazagirirwayo inshike n'inkota, no mu mazu bazagirirwamo n'ibiteye ubwoba. Bizica umusore n'umwari, umwana wonka n'umusaza umeze imvi. Naravuze nti, mbatatanije ngo bajye kure, nkabatera kutakibukwa mu bantu. Iyo ntatinya ibitutsi by'ababisha, kandi ko abanzi babo bajijwa, bakavuga bati, amaboko yacu ni menshi, Uwiteka si wakoze ibyo byose.
ubwo ni ubwoko butabasha kwigira inama, butarimo ubwenge na buke. Iyo baba abanyabwenge baba bamenye ibi, baba bitaye ku iherezo ryabo. Umwe yabashije ate kwirukana igihumbi cyabo? Babiri babashije bate kunesha abantu babo inzovu? Iyo igitare cyabo kitabagura, iyo Uwiteka atabagabiza. Kuko igitare cya babandi kidahwanye n'icyacu, nubwo ababisha bacu ubwabo aribo baca urubanza rw'ibyo. Uruzabibu rwabo rwaturutse ku Sodomu no mu mirima y'i Gomora. Inzabibu zabo ni amabamba, amaseri yazo arasharira. Vino yabo ni ubusabwe bw'ibiyoka n'ubusabwe bukaze bw'impiri. Ibyo ntibibitswe aho ndi, ntibishyizwe mu bubiko bw'ubutunzi bwanjye, bukingishijwe igishyizweho ikimenyetso. Guhora no kwiturana ibyanjye ubwo ibirenge byabo bizadandabirana, kuko umunsi w'ibyago byabo uri bugufi, kandi bigiye kubazaho bizatebuka. Kuko Uwiteka azacira urubanza ubwoko bwe, azababarira abagaragu be, nabona yuko amaboko yabo ashize, kandi ko hatagira usigaye w'imbata cyangwa umudendezo. Azabaza ati, imana zabo ziri he? Igitare bahungiragamo, imana ziri he? Zaryaga uruyimbu rw'ibitambo byabo, zikanwa vino y'amaturo yabo y'ibyo kunywa. Zihanagure zitabera mwebwe, zibakingire zibarinde. Nuko mumenye yuko njyewe njye ubwanjye ari njye Mana, kandi yuko nta yindi mana ifatanya nanjye. Ni njye wica, ni njye utanga ubugingo, nakomereje, ni njye ukiza. Ntawubasha gukiza uwo mwafashe mu kuboko kwanjye. Kuko manika ukuboko kwanjye nkagutunga mu ijuru, karahira nti, kuko ari ukuri yuko mpora iteka ryose. Uko ntyaye inkota yanjye irabagirana, ukuboko kwanjye kugafata amateka. Nzahora Abisirayeli banjye, nzitura abanyamahanga. Inkota yanjye izarya inyama, nzasindishiriza imyambi yanjye amaraso y'abishwe n'ay'abafashwe mpiri, n'ay'imitwe y'abatware b'ababisha. Banyamahanga, mwishimane n'ubwoko bwayo, kuko izahorera amaraso y'abagaragu bayo, igahora ababisha bayo, kandi izahongera igihugu cyayo, ubwoko bwayo. Mose araza avugira amagambo yose y'iyo ndirimbo mu matwi y'abantu, afatanyije na Yosuwa mwene Nuni. Mose arangije kubwira Abisirayeli bose ayo magambo yose, arababwira ati, mushyire imitima yanyu ku magambo yose mbahamirije uyu munsi, muzayategere abana banyu, kugira ngo bitondere amagambo yose y'ayo mategeko bayumvire. Kuko kuyitondera atari cyoroheje kuri mwe, ahubwo ari cyo bugingo bwanyu, kandi ari cyo kibahesha kuramira mu gihugu mwambuka Yorodani mujyanwamo kurinda. Uwo munsi Uwiteka abwira Mose ati, zamuka uyu musozi wa Nebo, no mu misozi y'abarimu uri mu gihugu cy'Imowabu, ahateganye n'Yeriko, witegera igihugu cy'i Kanani mpa Abisirayeli ho gakondo. Upfire kuri uwo musozi uzamutse usange ubwoko bwawe, kuko Aroni mwene so yapfiriye ku musozi, harasaga ubwoko bwe. Kuko mwacumuriyeho hagati mu Bisirayeli ku mazi y'Imeriba y'i Kedeshi yo mu butayu bwa Zini. Nimwerekane kwera kwanjye hagati mu Bisirayeli. Uzitegere igihugu kikuri imbere, ariko ntuzajya muri icyo gihugu mpaka Abisirayeli. Tugeze mu gutegeka kwa kabiri, ibice 33 ku murongo wa mbere, hari umutwe w'amagambo uvuga ngo, Mose asabira imiryango y'Abisirayeli umugisha. Uyu ni umugisha Mose umuntu w'Imana ahesheje Abisirayeli agiye gupfa. Ati, Uwiteka yaturutse kuri Sinayi, yabarasiye aturutse kuri Seyiri, yabaviriye atungutse ku musozi wa Parani, ava hagati mu bera inzovu nyinshi, iburyo bwe haturuka umuriro w'amategeko ye, arawubohereza. Nuko arakunda amahanga, abera bose bari ku kuboko kwawe, bicaye imbere y'ibirenge byawe. Umuntu wese wo muri bo azemera amagambo yawe. Mose yadutegetse amategeko, niyo gakondo y'iteraniro ry'Abayakobo.
yari umwami mu Yeshuruni. Ubwo abatware b'ubwoko n'imiryango y'Abisirayeli yose bateraniraga hamwe, Rubeni abeho ye gupfa, ariko abantu be babe bake. Ibi ni byo yavuze kuri Yuda: Uwiteka umva ijwi rya Yuda, umujyane mu bwoko bwe. Amaboko ye yaramurwanije, nawe umubera umutabazi, umufasha kurwanya ababisha be. Kuri Lewi aravuga ati: Tumimu zawe na Urumu zawe zifitwe n'umukunzi wawe, uwo wageragereje imasa, uwo wagirije impaka ku mazi y'Imeriba. Lewi yavuze se na nyina ati: Sinigeze kubabona. Ntiyemera na bene se, ntiyemera abana be ubwe, kuko Abalewi bitonderaga ijambo ryawe, bazakomeza isezerano ryawe. Bazigisha Abayakobo amategeko yose, bazigisha Abisirayeli amategeko yose. Bazakunukiriza imbavu, bazashira ibitambo byo kosa igitambo ku gicaniro cyawe. Uwiteka ujye aha umugisha ubutunzi bwe, ujye wemerera umurimo w'amaboko ye, ujye uhungura urukenewe rw'abamuhagurukiye n'urw'abamwanga, kugira ngo batongera kuzuka. Kuri Benyamini aravuga ati: Ukundwa n'Uwiteka azaba nawe amahoro, ahora amukingira umunsi ukira, aba mu gitugu cye. Kuri Yozefu aravuga ati: Cye gihabwe umugisha n'Uwiteka w'igiciro cyinshi, no mu by'ijuru n'uw'ikime, n'uw'amazi y'ikuzimu andeje hasi y'ubutaka. N'uw'imyaka y'igiciro cyinshi yezwa n'izuba, n'uw'imyaka y'igiciro cyinshi iboneka uko ukwezi gutashe, ngira ngo n'ubwirushaho kuba byiza biva mu misozi yahoze na kera, n'ubw'igiciro cyinshi biva mu misozi ihoraho, n'ubw'igiciro cyinshi cyo mu isi n'ibyuzuye, n'ubw'ubuntu bw'iyabaga muri cya gihuru cy'amanywa. Umugisha ugwe ku mutwe wa Yozefu, mu izingiro ry'umutware wa bene. Ikimasa cye cy'uburiza, icyubahiro ni icyacyo, gifite amahembe nk'ay'imbogo, kizacisha amahanga yose kigeze ku mpera y'isi. Ayo mahembe ni ay'abantu inzovu nyinshi ba Efurayimu, ayo niyo ibihumbi bya Manase. Kuri Zebuluni aravuga ati: Zebuluni wishimira amagenda yawe, Isakari wishimira amahema yawe. Bazahamagara amahanga aze ku musozi, aho niho bazatambira ibitambo by'abakiranutsi, kuko bazanyuza ibintu byinshi biva ku nyanja nini, n'ubutunzi bwahishwe mu musenyi. Kuri Galadi aravuga ati: Hahirwa uwagura Galadi, aryama nk'intare y'ingore, atanyagura ukuboko n'inziro y'umutwe. Yitoranirije igihugu ho umugabane kimeze nk'umuganura, kuko hariho gakondo y'uwategetse amategeko ahishwe. Yagiye ubwoko imbere, asohoza amateka y'Uwiteka n'ibyo yategetse ku Bisirayeli. Kuri Dani aravuga ati: Dani ni icyana cy'intare gisimbuka kivuye ku Bashani. Kuri Nafutali aravuga ati: Nafutali uhaze ibyo waherewe ubuntu, wuzuye imigisha y'Uwiteka. Hindura igihugu cy'iburengerazuba n'ikiguzi. Kuri Asheri aravuga ati: Asheri ahabwe umugisha w'urubyaro, ashimwe na bene se, yindike ikirenge mu mavuta ya Elayo. Ibihindizo byawe bizaba ibyuma n'imiringa, kandi uko iminsi yawe ingana niko intege zawe zizangana. Yeshuruni ntawuhwanye n'Imana, izanwa no gutabara, ihetswe n'inzuru, izana no gukomeretswa izuru. Imana ihoraho n'ubuturo bwawe, amaboko ye iteka yose aramukurikira. Yirukanye ababisha imbere yawe, iravuga iti: Rimbura, kandi Abisirayeli babe amahoro. Isoko ya Yakobo ibe ukwayo, mu gihugu cya vino n'imyaka y'impeke, ijuru ryacyo ritondeshe ikime. Wa bwoko bw'Abisirayeli we, urahiriwe. Ninde uhwanyije nawe kuba ubwoko bwakijijwe n'Uwiteka, ari we ngabo igukingira ikagutabara,
ari we nkota igutera icyubahiro, ababisha bawe uzabahindura bagusheshe, ukandagire mu mpinga z'imisozi yabo. Tugeze mu gutegeka kwa kabiri ibice 34 ku murongo wa mbere. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo urupfu rwa Mose. Mose ava mu kibaya cy'Imowabu kinini, azamuka umusozi wa Nebo agera mu mpinga ya Pisiga iteganye n'i Yeriko. Uwiteka amwereka igihugu cy'i Galeyadi cyose ageza i Dani, n'icy'Abanafutali cyose, n'icy'Abefurayimu n'Abamanase, n'icy'Abayuda cyose ageze ku nyanja y'Iburengerazuba. Amwereka n'Inegebu n'ikibaya cyo kuri Yorodani, aricyo gikombe cy'i Yeriko, umudugudu w'imikindo ageza i Sowari. Uwiteka aramubwira ati, ngikiriya gihugu narahiriye Aburahamu na Isaka na Yakobo nti nzagiha urubyaro rwawe. None nguhaye ukirebesha amaso, ariko ntuzambuka ngo ukijyemo. Nuko Mose umugaragu w'Uwiteka apfira aho ngaho mu gihugu cy'Imowabu uko Uwiteka yategetse. Amuhamba mu gikombe cyo mu gihugu cy'Imowabu giteganye n'i Beti Pewori, ariko ntawuzi igituro cye na bugingo n'ubu. Mose yapfuye amaze imyaka 120 avutse, ijisho rye ritabaye ibirorirori, intege ze zari zitagabanutse. Abisirayeli bamara iminsi 30 baririra Mose mu kibaya cy'Imowabu kinini. Nuko iminsi yo kurira Mose no kumwiraburira irashira. Yosuwa mwene Nuni yari yuzuye umwuka n'ubwenge, kuko Mose yari yaramurambitseho ibiganza. Abisirayeli baramwumvira bageza uko Uwiteka yategetse Mose. Mu Bisirayeli ntihabonetse ukundi umuhanuzi uhwanye na Mose Uwiteka yamenyaga barebana. Ntawagereranywa nawe ku bw'ibimenyetso n'ibitangaza byose Uwiteka yamutumye gukorera mu gihugu cya Egiputa, ngo abigirire Farawo n'abagaragu be bose n'igihugu cye cyose. No kubw'iby'amaboko menshi byose n'ibiteye ubwoba byose Mose yakoreye mu maso y'Abisirayeli bose. Mwakoze kubana natwe, turagira ngo tubamenyeshe ko igitabo cyo gutegeka kwa kabiri tugisoreje aha ngaha. Tuzakomeza ku kindi gitabo gikurikira, ariko mbere ko tujya mu kindi gitabo tuzarebera hamwe inshamake cyangwa se ubusobanuro bwose bw'igitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Wagira ikibazo cyangwa se inyunganizi yabyandika muri komanteri tukamusubiza cyangwa se tukabiganira. Reka tubashime cyane ko mukomeje kubana natwe, kandi Uwiteka akomeze adushoboze, dukomeze tubane dusoma Bibiliya naho ubutaha.